None hanati murava kinde. Ahita hunga rura rugagende. Arusohokemo agende. Uriya mugorane ti nawe, uriya mugorane ti nawe bakamara akamara hana mezi 9 uriya mugorane ti urumva? Uriya mugorane amezi 9. 9 agira ati. Amezi 9 ihorere. Amezi 9 nyine. Aneti mutazabona afite umwana. Aneti no mukobwa. Ngwiki? Aneti murava. Njewe jo ndi nzabazanira inkuru n'udufoto twaka tw'umwana. Umwana yabyanye nande? Ndagafata. Aho nabyo mwitonde, icyo ntaramenye. Sinzi niba aravuye magakobwa cyangwa gahungu. Ariko ndaje hano hirya gato. Imyaka ingawo umwana. Nyuma y'iki kiganiro, ndaje nze mpite mbahereza umuceri wose ahanga. Yego. Aho batangiye ni sikuru fizi hari. Sikuru fizi. Bamwigisha aho bavuye mu kazi ko mu rugura hasi. Reka. Wahasi wewe. Bigishwa agafaranga. Agafaranga se yakoze akazi ko mu rugo. Yakoze akazi ko mu rugo. Akorana na Mamucyo. Na Mamucyo na gafaranga bakorana papa mucyo wewe uri papa mucyo urebe uyu. Gafaranga. Uyu nguyu gafaranga urebe uyu nguyu. Ntana iyaraza. Bigenda bita gafaranga ko tumuze nk'umunsi ariko yatubona asoma. Nese ubona asoma neza. Ariko narumiwe. Mama mucuri ya mama mucure. Ura mugore gafaranga yataye. Ihore nyine niwe mama mucyo. Eh. Ariko se bitebya. Amutanya abana batatu. Mama mucyo niwe wamwishuriye umwarimu wo kujya mwigisha rimwe kabiri gatatu I U O A E. Na maso agakari. Wasenye nyinshi gafaranga. Urwana ati murava rwo do. Wakinishije benshi. Ubona umwana wo mubakire. Wakinishije benshi. Ahoho warakimize cyemereye kije mu nda ndumbure. Mbanze nihera ubutumwa gafaranga na neti. Bari mu kwabuki ubyibuka uta bari mu kwabuki uvuge utuje kugira ngo utabasakuriza ukaba wabakanga uvuge ubwo uko kwabuki murimo ni mwinezeze kurarangira neta asubira iwabo gafaranga usubira kwa mama mucyo upfukama nuko usanzwurira nkuko usanzwurira uko kwabuki mukuve musubira ku mugore wa uriya mutipe gafaranga impamvu yaheje itangazamakuru Mu bukwe bwe. Gafaranga yari afite ikibazo. Ubuse ngubwe ko n'umurenge wari wanze kumusezeranya. Ubwo sinzi nimba aranamusezeranije. Na makuru nayo nyitohoza. Kubera ko ideni ritarashiramo. Ya credit watangiye uvuga. Eh ya credit. Kandi koko ntarashiramo. Ntago babaha divorce. Aho mbase buretse nkubwire. Icya kabiri gikomeye. Nuko hari abari kwabona abana barenze batatu. Buretse ariko nze nkuhi bya papa muto. Nkaba niboneye amakuru neza. Atari ivumbi nkabona abantu banigana, nkabona abantu bagira gute. Ukabona bamena na kamera. Nkabona bamena na makamera, nkabona bagira gute, abantu babagabanye bakora mu bwanwa nuko. Nje bikandira nyine kuba amakuru agenda aza nsanga. Cyokoze mbanje gusuhuza papa mucyo. Ahari hose papa mucyo ndagusuhuje ariko wigaye rwose. Ese papa mucyo bazitubwira nini? Ubundi niko tubyiye ko papa mucyo ni bishop gafaranga. Reka. Gafaranga urashingiye ejo bundi. Uriya washingiwe ejo bundi. N'umuramyi kazi. Uramyi imana neza cyane. Umuretse aneti murava we bumwihoreye. Mbabarira Vitali bumwihoreye ndaje nze muhe impanuro ebyiri. Kandi ziyo nkubise mw'impanuro ebyiri. Iyo utazikurikije. Kakubaho. Kananazitange ntaribagira. Nahunga urugo rw'abantu. Aruvemo ahubwo ntarurarema kimbona urangurikirana niyenda bavuge ko nkusenya ariko se ndagusenyira wararwubatse urugo n'urwa papa Kezia na mama Kezia yamutanzeho umwana Menereva niyo mpamvu aneti njye arambabaje ubu ntanakubeshye iki kiganiro sinagisoza ntarize cyangwa ngo mvuze induru umwana nka neti kubera papa mucyo yarize mu kiganiro nk'umwana ntago nje narira ndi bujye nikaruma nyine kiniga nkigumane abagabo barira buri ya Vitali abagabo barira biririshwa ngo gukangura umuntu wisinzirije ubenwe uwo muntu nakaga
rekareka nkubwiye ikintu kintu kiba kibabaje ya gufata udufaranga nimujya mwumva ibintu bya credit bivugo ibintu bya makredit bivugo cyangwa byumva kugiranga abantu biteze imbere mu rugo cyangwa se muri business y'umuntu yongeramo amafaranga iyo nguzanyo nayo buretse muje mwumva kayo ariko ngo buriya ngo gafaranga ari technique yakoreshaga bwira umugore we kugira ngo amuhe divorce ari indizo singa ya ndi yakoreye kwasa yego utinya umugabo urira mwana neso uzifite aramanuza uti akarira imbere y'umugore wakajya mvuga uti izi ntebe tuzigurishe ye babatata zarazigi no urumva ari ibintu ababyeyi rero yurira ni nayo mpamvu umubwira uti nukuri ku Imana yo mwiju uriya mugore ubona tubaye ni shitani nyina ita yumva ko ari yo ari niyo umukara ari shitani mbisi neza yigendera agahita afatira akavuga uti yo agahita kugirira impu niyo kata yagafaranga ariko mwabaga umwe mudukuri cyane nukuri ntimukarere nta mugaburira nge muzajya mubikora mpitenze ariko gafaranga undebe ndabizuri bari buguhiringi umuntu afata ubushobozi bwe aza kwigishe biriya bintu nyama muziko ariko bibabaje mwa cyabiteye agahinda uyasomaga ngo i nge nanamenye n'amakuru kamana ko uriya mudamu wa gafaranga yari mfubye ababyeyi bose itonde byo ndabigeraho ibo witonze ariko ibintu byo byinjemo ibijyanye no gusenga kumvamo ibintu ngo by'amabishop ari ba papa mucyo baragiye bakabisha hiryiriya kumva abantu ngo nabaramye ngo ni ba neti murava baritse imbyahana meza arenze 9 undi nawe akayagenda ku mugore agapfuka muti ari umuntu natenda kandi byankoraho ndakwinginze buriya ahubwo aneti murava yitonde ari irindi jambo ndi gukurikirana ryarenzeho aho ngaho kandi iyo kamera bari kumena nizo babereye habasitari nizo zabazamuye mu kintu kiba nge cyanambabaje uwo gafaranga ntiwaruzwa ari umukozi wo mu rugo umuboye ugeze ku rwego kubera kamera unyunyuje umudamu muri Amerika uramunyunyuje nge narabyiyumviraga nuko nabyihoreye ariko Claude nanone imbaraga afite ni zimwe imbaraga ya mbere nuko afite umunwa wa nyawe kure baraje akanga papa bitangaza rirukajya mu buvumo neza arihisha papa bitangaza abonye yongwa mu mukanje papa bitangaza igaragaza ariko byafya nabyo nyine ari karagaruka koroda garutse none papa bitangaza ari hano muri ararume abonye koroda aje papa bitangaza tarata abonye ko buri abacunga ariko papa bitangaza buri yatubwiye icyo yapfuye na koroda nyine urumva abacunga cunga kansubire mu bintu sarongo yavuze yaravuze ngo Claude yaje kunsura iwanjye mwereka madamu turasanye ndashima Imana ko ngeze mu rugo rwa Claude nkabona madamu gutyo mwese muhita muvuga ngo nta mugore narabyumva naragikurikiranye cyose ndagikurikira ndabyumviye kwiyecana nacyumviye ku rugendo cyumvira kuri baraka hose kugira ngo nze kumvira ijambo kugira ngo mutazana gakatamo mitanjya muri vidimenti ndagakata urakabika ndakabika yihare mbafite amakuru arega ihorere reka kongere tubasuze tubari kazi tubifurize amahoro y'Imana ahantu hose muherere reka nizere ko mumeze neza cyane niba uri mu gitondo uze kugira umunsi mwiza niba nimugoroba uze kugira ijoro ryiza niba utameze neza ibihe bitakoroheye reka tukubwire ko ari igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi njyewe tukafite ntihinyurwa ndi kumwe na Kamana ku rugendo TV no kumpembura niho turi ubu ngubu niho turi reka tubwire abantu badukurikiye bakane subscribe kandi dushime n'ababikoze kera twaravuga ngo ni share na comment na like ese kwa abantu usigaye duhura bafunguye cyane vuba akambwira ngo sub kwa sub sub kuri ogate se sub kwa sub n'ibyo byaje ya abantu badukurikiye ni mudukandire kuri subscribe hanyuma ibintu birushaho kugenda neza imbere yacu turi kumwe n'umukozi w'Imana Revira Pasteur agize
Bizimana Justin. Yego, Justin. Nasere kwa Justin cyane Justin. Ibyo byose ndumva ari Justin. Ndumva byose urasi yose kinini. Ni nacho. Na ndavuga ko nanangatsaka. Yose ni kimwe bihana imbibi. Uramwushatse wajyaho namaguru. Yego. Yego yego. Ya turakwakire cyane. Murakoze cyane. Turakwakire kuri izi kamera z'impemboro ndetse n'urugendo TV. Ngongere ngo nagireho umugisha. Yego. Tugero kakera. Ngiye ngo yeroka kera uri kumona dore imbogo. Eh. Tugite tikana dere takumugana. Oya no. Ukorana? No nakorode twarakoranye da. Eh eh. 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 Icyagiye twaguze gira mara tubahuza na mutese. Eh kandi koko ana cyarana hatwitse cyane. Muri cyagiye sagari ikomeye. Cyarushije cya dore imbogo. Ako imbogo na muhanuye se byasohoye. Dore imbogo ngo ameze neza afite akazi bamumushahara uri hejuru. Ari hejuru y'ibihumbi ijana. Ijana mirongo itanu gutyo. Kuzamura. Cyangwa se yapfa. Amakuru twakwe. Tuba tuyafite amakuru. Ariko noneho ngo amakuru mufite yo ngo nta vumbi ririho. Bishobora kuba bigiye kuvugirwa muri iki kiganiro. Ubundi njyewe mbanza mfite amakuru. Utakura ahandi hantu. Utakura ahandi hantu mbanyafite. Utangaza bwa mbere abandi bakagukotinga cyane ariko bagiye baguha credit sinzi impamvu ubu naye baraje bake bataguha credit ubu naye baraje naye bayakotinga cyane urumva rero rega nshatse navuga n'amazina nk'abiri ugahita umenya nk'inkuru ngiye kuvuga ko namwe uretse ko yabaraza so papa mucyo uramuse papa mucyo Papa Mucho se nu muhanzi, nu muhanzi. Ariko ari abantu. Papa Kezi. Papa Kezi? Na Papa Mucho. Ariko bite byaje. Nge bazanya makuru ahanga. Ya Papa Mucho? Ya Papa Mucho. Cyangwa Papa Kezi. Papa Mucho se ni Pastor Claude. Wapi? Ni apotre yonga se? Wapi? Yongo yambwiye ngo nimuvugana wazamvuga. Niyo mpamvu namwihoreye. Wari kuyakusanya ubwo se urumva. Wabura umwana ukajya kunigana na papa wawe. Muri za minsi nkuru iri kwitinga kariya Pastor Claude na Yongwe. Ariko ngo baranareganye. Barabimenye. Amenye ko Pastor Claude yareze apotre Yongwe. Barana abasaza bazabikemura. Ni wabishinga. Icyo nzi cyo baraganira. Bose baraganira nuko ahubwo kuri ari ukuntu kuri kuza kukaryana. Buri wese aba ashaka kwirengera muri social media. Nka Yongo ubundi Yongo ashaka gukubita abantu. Abanyuza akanyavura ku Rhode aba yubitsinda akanyuza akanyavura. Ibyo ngibyo nuko Yongo ateye. Urumva buriya Yongwe nta bintu byinshi agira. Umukubita aryamye hasi. Umukubita ndagakubita. Urumva. Urumva Yongwe nta bintu by'imikino aba agira. Ni kuriya nyine pa hasi. Ariko ku Rhode we ntago social media yize. Nubwo yamazeho igihe. Akubona ko Yongwa yize korode w'ibintu byo muri social media igihe cyose abigira intambara urumva intambara inaremereye ariko Yongwa uriye nyine ayimenyereye arayizi ko uvuga nawe bakuvuga urumva rero n'ubukuru bukaza muri ya Yongwa nanyuma numva nk'abakozi b'Imana bidakwiye ko umukozi w'Imana ajya kurega undi muri RIB ntabwo biba bikwiye kuko no kuvuga ngo niba koko Yongwe avuze korode nawe jaragaruka muvuge kandi noneho baba baziranye kuri byinshi kandi niyo urebye usanga ahanini bitangirwa ariko nanone ariko korode nanone imbaraga afite ni zimwe imbaraga ya mbere nuko afite umunwa wa nyawe kureba yaraje akanga papa bitangaza ariruka ajya mu buvumo neza arihisha papa bitangaza abonye Yongwa mu mukanje papa bitangaza igaragaza ariko bya hafi ya nabyo nyine ariko aragarutse korode agarutse none papa bitangaza ari hano muri ararume abonye korode aje papa bitangaza tarata ariko abonye ko muri abacunga cunga ariko papa bitangaza buriya yatubwiye icyo yapfuye na korode nyine urumva abacunga cunga ariko njyewe ese wabuze icyo bapfuye papa bitangaza na korode Papa Mucho ninde? Papa Mucho ninde? Ubundi urumva Papa Mucho gusa ninzamvuga ibi abantu bajye bareka kuntera amabuye njyewe ndagenda nkibonera amakuru akangwa nana atamvunnye cyane ese uherutse gutaha ubukwe
Buretse ariko nze nkuhi bya papa muke. Urumva? Nkaba niboneye amakuru neza. Atari ivumbi nkabona abantu banigana, nkabona abantu bagira gute. Ukabona bamena na kamera. Nkabona bamena na makamera nkabona bagira gute abantu babagabonye bakora mu bwanwa nuko. Je bikandira nyine kuba makuru agenda azansanga nsanga. Chokoze mbanje gusuhuza papa mucyo. Ahari hose papa mucyo ndagusuhuje ariko wigaye rwose. Ese papa mucyo bazitubwire nini? Ubone niko tubyere ko papa mucyo ni bishop Gafaranga. Reka. Gafaranga urashingiye ejo bundi. Uriya washingiwe ejo bundi. Na numuramyi kazi uramyi imana neza cyane. Umuretsa net muravo we bumwihoreye. Mbabarira Vitali bo mwihoreye ndaje nze muhe imanure byiri. Kandi ziyo nkubise mwimanure byiri. Yutazikurikije. Kakuba. Kanana zitange ntaribagirwa. None ha net murava kinde. Aita hunga rura rugo agende. Arusohokemo agende kuko naga papu y'umuramyi oya. Uri gusengera urugo rw'abandi. Oya manka data. Avuye mu rugo rero. Hunga urugo rw'abandi urugo n'urwa papa mucyo na mama mucyo. Aho batangiye ndi sikuru fizi hari. Sikuru fizi. Bamwigisha aho bavuye mu kazi ko mu rugo urahase. Reka. Urahase wewe. Bigishaga. Bigishaga faranga. Gafaranga se yakoze akazi ko mu rugo. Yakoze akazi ko mu rugo. Baragi akorana na mamucyo. Na mamucyo na gafaranga bakorana papa mucyo we uri papa mucyo urebe uyu gafaranga. Uyu nguyu gafaranga urebe uyu nguyu ntana iyaraza. Bigenda bita gafaranga ko tumuze nk'umunsi ariko tubona asoma. Nese ubona asoma neza. Ariko narumiwe. Mama mucuri ya mama mucure. Ura mugore gafaranga yataye. Ihore nyine niwe mama mucyo. Ariko se bitebya. Amutanya abana batatu. Mama mucyo niwe wamwishuriye umwarimu wo kujya mwigisha rimwe kabiri gatatu I U O A E. Na masaga kari. Nubango naga gasubiramo i ngo bakamufata nakaboko ayandika ampaye nkata njewe iyo namanukanya makuru mba naje nyazanye nta bindi bintu papa mucyo bose aneti waramushutse etse ko papa mucyo undi aneti sinzi n'abantu bamugira inama undi papa mucyo rwari umusotanye gatoya hagati yo mu kwa cumi na kumwe no mu kwa cumi nabi n'ubundi arantu yari yakubise injawuro ya danje nimba yasubije sinubizi hanze ifaranga cyagiye bize byuka ari ubuhanuzi witonda ariya makuru nari inyazi atariho ivumbo byibuke bwari ubuhanuzi butari bwo ubyibuke neza ariko ngo witwa damuru ko ari ubuhanuzi ariko atari kera itazana audio umwe yapaye makuru yasaga yo yakoze ko kuvugana pastor Claude nayicaye hiriya saga ubimenye nari inyazi ariya makuru ngiye mbanyafite gutyo urumva technique urumva bikazwa byitwa ubuhanuzi kandi ari audio yumvishwe ibanga rikomeye Come, Jerry, ya audio se sinari nyifi. Bahanura gafaranga. Jemba mfite makuru. Ati ngo bitarenze iminsi 3. Uyu musaza papa mucyo. Ugaragara nkaho ari muto yari kari umuviye. Nibavuga papa mucyo wumve gafaranga. Ni gafaranga papa mucyo. Kanze nkurebere n'indi zina bayerutse ku tapura telefone nyine nsinziriye basiba mama makuru ariko kuri flash bariho. Nje mfite aga flash kaba kari hamwe. Aga flash ugendana. Ka flash yo ntawe ngendana. Yo bamaje kuyiformata barayifashe barayiformata. Dukora rika nyine arancika. Muri cyagiye uri ku ndi kuvaza ndi ko iyo byore ingura ari kuvuga ati yorere inkuru yore nge narubwi zangaruka no mu bitekerezo eh inkuru yatunye bagutforoma na telefone cha papa kesi papa kesi kesiya kesiya ni kesi ya hano ndamufite ngo yo shabyihore aneti yego nk'umuntu uramya njewe kafashwe yego ntago nanzi kwa kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami gafaranga nibyo kurya by'ibwami ibyo kurya by'ibwami byabanje kukunyura ibyo kurya by'ibwami gafaranga koko
nahunga urugo rwaba natanga urugo rwabandi aruvemo aruvemo ahubwo narurarema kimbona urangurikirana niyenda bavuge ko nkusenya ariko se ndagusenyira wararwubatse urugo nurwa papa Kezia na mama Kezia yamutanzeho umwana Menerval ese baduye amakuru ya papa ya arya ni papa mucyo ubundi papa mucyo na mama mucyo ngo bahuriye ubundi bahuriye mu kazi yagenze gute kugira ngo ubundi ikintu byake bahuriye mu kazi ko mu rugo yego barakundana kimisagara bamaje gukundana kubyumva neza cya makuru ndayafite atari hivu yego bamaje gukundana bigera naho bakorana urumva buri umwe wese azubuzima bwundi gafaranga ari umukozi wo mu rugo mama mucyo na wari umukozi wo mu rugo urumva baziranye ku bintu byinshi yego batangirana ubuzima ari hafi ya ntabwo ari hafi ya mfite ko uri mama uwo mama mucyo ko ye ngo yarafite amafaranga erega kuyagira yo mu miryango erega kugira amafaranga yo mu miryango sa amafaranga yo mu miryango baraye umuntu ushobora kugira amafaranga yo mu miryango ufite dukeye utundusha urumva utundusha urumva mama mucyo we yabashe no kubona yo kurihirira umugabo we ngo yige ubone ngo papa mama mucyo yakoranaga na gafaranga ako kazi ko mu rugo ariko mama mucyo afite nyine so sibyo ndi kukubwira afite imitungo afite imitungo yiwawo ibyo ngibyo nibyo ndi kukubwira reka nze mbikuvira muzinga ariko wewe eh mgemba mbyumva bisanzwe bitambuka bingo urumva uyu nguyu rero papa mucyo andi makuru yego nuko nyina kagurupya abari hatari nyine ngute kuri bene data kazi akaguru kuri bashiki banyu kuri bashiki bacu akaguru nyine byari niyo mpamva neti njyarambabaje ubu nana kubeshye iki kiganiro sinagisoza ntarize cyangwa ngo mvuze induru batarira umwana nka neti nta kubera papa mucyo yarize mu kiganiro nk'umwana ntago nje narira ndi buje nikaruma nyine kiniga nk'umwana abagabo barira buri afitari abagabo barira biririshwa ngo gukangura umuntu wisinzirije ubenu wo muntu nakaga uyu rero papa mucyo uyu mugore nyine urumva barabanye yego muri uko kubana barabyemeranya yego ibintu biragenda ariko nyine kakaguru ari danje ariko nkubwiye ingumi mama mucyo yaryaga nase gafara yakubitaga umugore se gusa se gafaranga tuzi gafaranga bishop ahubwo ngi ikintu cyantunguye n'ukuntu yakinye ibintu yakinaga ni byamubagamo ahubwo abantu bitonera amafilimi uziko ari igendimba ati yakinye afungwa bamufata yafashe kana ku ngufu agahita abaye nayo kesi yafungiwe urabyibuka uziko ari byo no nuvuga ngo urumva ndiko byibuka neza nuvuga ngo gafaranga nawe rero ibintu yakinaga nibyo yazaga intuza ntuza akitoreza ku mudamu atakubita abantu uriya mu ariko buretse nze mbere yubahe nimero ya mama mucyo yango mwemere ibintu asobanura amamagara mu kiganiro urumva ngiyewe ndi ubahe nimero ya mama mucyo byaba ari sinje umumenye neza umenye neza kamamagara ariko uretse ko numvisha makuru ko akimara kubona uburabukwe yaguye yagiye muri kongo ngo ntago kita ba telefone ntaki bataba telefone ngo ariko ngo yarahamutse ari gusa utahahamuka wewe ikindi amakuru ni kuyakoza hino reba imitungo ufashemo wigishijemo papa mucyo uzanye umwarimu wigisha umuntu nyine w'umugabo igihugu cyari cyiza yego i u o a e ukishyura nk'agafaranga wishyura i u o a e na ma sa ga ka bafala sata ukamutanga ahubwo ubushobozi bwawe we ukamufata ukamutanga ahubwo ubushobozi bwawe warangiza akakwereka inkoni akaba ari cyo usaruramo muri uko gutanga imitungo yawe inkoni akaba ari zo usaruramo ugasaruramo ibyago bibi yarangiza akagusimbuza undi mugore uriya mugore neti nawe bakamara akamara ahantu amezi 9 uriya mugore neti urumva uriya mugore neti amezi 9 9 agira ati
Guchi. Amezi 9. Ihorere. Amezi 9 nyine. Ndago ngo numwe no kwa pasteur. Ngo ro mubakire. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Anete mutazabona afite umwana. Anete Anete no mukobwa. Guchi. Anete. Anete murafa. Njewe jo ndi nzabazanira inkuru n'udufoto twaka twumwana. Umwana yabyanye nande? Ndagafara. Rekare kandi murava kandi bakuze ubukwe jo bundi ampaye nka data ese rete murava na gafanga bari basanzwe babana umva sha umva ye umva ye uko musekeje hirya yo kumenya nyine izo I nyine urumva umwarimu umwarimu nawe nyine yashizeho umuhati kuko yahembwaga me amanywa ijoro nyine niho yamenye kujyandikira neti byose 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 abo hanze hose nize mara ndirimbo bakoranye se ndirimbo bakoranye ndirimbo murava na gafaranga umuriro hajya no muriro ni muriro atwika simbizi ari kuri ibintu nk'ibyo birimo umuriro nyimba harimo umuriro nyine bavuga guri kubotsa rega umaze ngemaje kwana kwintu bakinaga babikora na ngere kamwe none se ngewe jiste ndashaka kwibereza ahantu kamana ntabwo abantu bose barimo baravuga ko Bishop Gafaranga ashobora kubatarasezanye na Net Murava mu rukiko kuko nta mafoto yigeza soka nta yigeza agaragara nese yasezerana kangaho ubundi mu Rwanda byemerewe gusezerana kangaho nose nta divorce yabonye ngenda kubwiye nti narimbazaniye akantu ka sampo uri kubyumva neza akantu ka sampo none mbanze ndebe babantu bantu ka hano bite mbazana ikintu kikizi bitahanga nkubite hano hasi ubone ukuntu ibintu bishwanyagure urumva wumva nkubwire Vitali nawe kamana ibintu mamutanase njewe amakuru gutya ndica akagenda kansanga aho nga uya neti murafa amezi 9 abantu batazi yare Amezi 9 sari gukora iki? Nyine so wakabimenye. Amezi 9 ko tuzi ko ari umugore atwite ubu ndakabyara. Nyine wakabimenye. Wakabimenye se nyina yo mezi 9. Ni ukuvuga ngo aho yahuye na gafaranga amara amezi 9 adasohoka. Cyane. Wara yasohoka mu modoka akajya nkaho batamuzi. Birashoboka. Nge wayo makuru rega ntaga bari ndakubwiye aneti subiza urugo rw'abantu. Papa mucho yere kugushuka papa mucho nawe. Rekareka nkubwiye ikintu kiba kibabaje byagufata udufaranga nimwe mwumva ibintu bya credit bivugwa ibintu bya makredit bivugwa byumva kugira ngo abantu biteze imbere mu rugo cyangwa se muri business y'umuntu yongeramo amafaranga iyo nguzanyo nayo buretse muje mwumva kayo urumva nimwe mwumva gashop ka gafaranga kera yari afite shop y'inkweto kumuteremuko kumuteremuko ubwo ziyo credit no arahandi hantu ajya afite udutungo buriya twabantu yagiye arya nyina abwaga ko bazashakana amaye taze iyo nkuru kuyiziweho umuntu ari mwarira ku radio ndi mutipe agahita ajya kubihanura ngo ni ubuhanuzi imana yamweretse ntubize guvitare audio twayumviye hariya y'amafaranga umukobwa gafaranga ariye y'umukobwa uri hanze undeta ajya kubihanura umwe yaraje bihanura hanyuma undi nawe ndabwinjirira birangira wodi yayimpaye mu kiganiro kandi yamaze guhanura ndavuga nti ubuhanuzi buje gute kandi tubyumva bivuzwe n'umuntu avuga ko mu Mr azaba amaze kumurega abahanuzi bo no Mr nabo baragoye umva ibyo byo ni ibindi nibereye kwa papa mucho na papa kezi se papa kezi ya uyu mwana w'umunyarwanda kazi Aneti Murava ubure kintu buriya rero Aneti Murava yasubira inyuma ariko ngo buriya ngo gafaranga ari technique yakoreshaga bwira umugore we kugira ngo amuhe divorce ari indizo sinka ya ndi yakoreye kwasa yego uje utinya umugaburira mwana nezo uzifitara manuza uti akarira imbere y'umugore wakajya mu guti izi ntebe tuzigurisha ye babata zarazigi no urumva ari ibintu ababyeyi umubyeyi wese avakaje ari imana afite twebwe abagabo tutaje buri ababyeyi barihanga kandi cyabo nukumva urumva rero yurira ni nayo mpamvu umubwire uti nukuri kw'Imana yo mwiju uriya mugore ubona tubaye ni shitani nyine ahita yumva ko ariyo ari niyo umukara ari shitani mbisi neza yigendera agahita afatira akavuga uti yo agahita kugirira impu
niyo kata ya gafaranga ariko mwabaga umwe mudukurica n'ukuri ntimukarere nta mugaburira amarira y'umugabo atemba ajya munda aya papa muco niyo yagiye hanze ariko ngo gafaranga ngo yabwiraga umugore we na makuru numvise ariko nyuma yuko nyine ubukwe banze ko ari umuntu ushobora kubwinjiramo akamubwira ngo madame nateye umugore umukobwa abandi nda ngo kwa pasteur kandi akaba n'umwana w'umubakire ati ba divorce abantu ko ndikubabwira inkuru imuyumva ubundi nababwiye ko neti yamaze igihe amezi angaha ataboneka ikindi uziko mbihu nanye mpavu mbyibutse mbihuje nawe amezi yawe icyenda wavuze ahubwo nabwo mwitonde icyo ntaramenye sinzi niba aravuyemo agakobwa cyangwa agahungu ariko ndaje hano hirya gato imyaka ingabo mwana nyuma y'iki kiganiro ndaje nze mpite mbahereza umuceri wose ahanga yego anate murava twa tuzi umuramye uramyaga nahimbaza ariko ko vita tuvugisha ukuri urabona bino bikwiye mu wakoze ibimana koko ukabona umugabo agasiga abana batatu akaza gusanga abana batatu ukabonetse no mu bakoze ibimana ntago bikwiye mu banyarwanda icyo cy'abana batatu katukihorere gerekaho ngo potage ya mama mucya ari inkoni ari inkoni akubitwa ka salad ari ibitutsi ku muntu wafashe utuntu twe akadutanga kugira ngo umuntu agire ahagera gafara ibintu koze sibyo ibintu koze sibyo nawe ubwawe ndabizi neza kuri kwiga yahanture nje muzajya mubikora mpitenze ariko gafaranga wo undebe ndabizi bari buguhirinke umuntu afata ubushobozi bwe aza kwigishe biri abintu nyama muzi ko ariko bibabaje mwa cyabite agahinda uya somaga ngo i nge nanamenye na makuru kamana ko uri ya mudamu wa gafaranga yari mfubye ababyeyi bose itonde byo ndabigeraho ba witonze ba witonze nabyo surabize kuse nge amakuru ndayafite ariko mwabyihore ni mfubye se koko itonde nze nyagereho mbanze nihera ubutumwa gafaranga na neti bari mu kwabuki ubyibuka uvuge utuje kugira ngo utabasakuriza ukaba wabakanga uvuga ubwo uko kwabuki murimo ni mwinezeze kurarangira neta asubira iwabo gafaranga usubira kwa mama mucyo upfukama nk'uko usanzwe urira uko kwabuki mukuve musubira ku mugore wawe umugore yagutanzeho ibintu byinshi ariko urumva umuntu akoze akazi ko mu rugo uriya mugore narushaga umushahara agafaranga urumva kuko yahekaga umwana agatunganya imyenda y'abana agatera mu pasi by'igafaranga ari gukora nyine utuntu bintu biraho nyine by'abasore no gucunga ko hari umuntu wavogera aho hantu ngo yari umuzamu ubwo niko mbese nyine ntubyumva kandi abantu nibumviye inkuru nibagira ngo ngemba ndi gusebanya biba byandenze nk'abantu babaramye nge mwamwumva ngenza kuvuga hano amaji nahurira hehe nawe umwana w'abandi ariko ibintu iyo byinjiyemo ibijyanye no gusenga kumvamo ibintu ngo by'amabishopu ari ba papa mucyo baragiye bakabihisha hirya iriya kumva abantu ngo nabaramye ngo ni ba neti murava baritsimbye ahantu amezi arenze icyenda undi nawe akayagenda ku mugore agapfuka muti hari umuntu nateye inda kandi byankoraho ndakwinginze buriya ahubwo aneti murava yitonde ari irindi jambo ni gukurikirana ryarenzeho aho ngaho kandi nge wa makuru yitonde vitari banayakuye ahantu ahantu nyine minani mu mbere urumva hari umukobwa nateye inda umenye ko afite imiryango ikomeye rero wa ma divorce nyuma nkazamukwepa nkagaruka nkabanza nkamukwepa nkagaruka nyumva nk'ukuri nawe urabizi nyine urabizi ukuntu gafaranga atayiri ibintu akina muri filime ahita byapurika ako kanya urabizi ubuzima twanyuranyemo bajya mu kazi twe tugasigara umwe yabaye papa undi yabaye mama noneze iyo nkuru ivuga ko nyine ari umugore w'agafaranga ari imfubyi nibyo koko nibyo nyine
umugore wa gafaranga ni impfubyi umva ko uyu mubyeyi anababaje ibaza ababaje umwana w'abandi n'abantu badukurikiranye bamenye ko umubyeyi akabaye akabaye kumubera papa akabumera na mama we nyine surumva urumva nyine ibintu yamusezeranije ni ntago uyu mugabo bari bamuzi ubundi umugabo ntibari bamuzi urumva gafaranga ni umunyamibare ni umukoboyi uriya ni umukoboyi asabira neti murava yashituwe n'inzu gafaranga yamweretse iri mu bugesera mu kibanza no urumva nje ibintu mpaca kubwira abantu vita basi gafaranga agirire ko papa mu mama mucho basi yamutanzo menerevare ubise iyo menerevare ruta abana babyaranye oya buretse ariko vita mbere y'abana habanje menerevare kandi menerevare kandi menerevare ni nayo imugejeje aho nayo imugejeje ahantu yatiga gusoma se no kwandika ariko uzahura na rete muraho ntibibaho bari kujya bacata se gute bari guhurira hese bya Buriya rero mureke mbabwire mwabagabo. Jesu urababaye ndabibona ko Jemba mbabaye ahubwo ubu ngwi ibintu byandemeye. Buriya buko barabutashye. Sha watahu buko abantu barimo bamena amakamera. Mani habu kandi njye urumva mvoma bugufi. Ntago wamena kamera y'umunyamakuru ndaho ha. Rekada. Ntibibaho. Aho zi kamera abantu ifasha. Ego ko. Abantu baboneye ijambo ry'Imana barahembuka. Abantu baboneraho nibisambo barabimenya abantu babonera ibintu byinshi urumva no neza wundi ku kibanza yuko bafata ubu akubwo nta kintu uri kumvamo kama n'icyo uri kumvamo uzisura neti yarafite nayo yatagabona nta kizafite cy'urugo oyagenda ase ubundi no kubera iki ubukwe bwabo banze kubwereka babugize prive cyane babugize prive nge njewe nuko burimo amakosi jana Tubwiremo nka 50. Oya reka mvuge murimo. Kuba imiryango itari burimo. Imiryango yandese? Yabo bombe. Asubwo bakora uko umuryango itabirimo? Itabyumva. Eh. Kandi kuba mu kintu wowe vitari. Ushaka kufita umubyeyi. Akaza mu bukwe bwawe. Ari kubiza ijambo yakubwiye. Yego. Akabuza amata abishaka kuko hari abandi bantu babubonetsemo akazamo umuntu ashobora papa weho nakubwira ashobora kuza mu bukwe ariko ari ijambo yakubwiye wazajya unamureba hariya ukajya wumva mu nda birazamutse amakuru yanjye mfite ni uko buriya Annette Murava niwe mwana wenyine w'umukobwa wabo bafite urumva ariko ubwo mwana urumva ubwo mwana none wumva rero mbaha amakuru mwebwe kandi ngeje undi nzayabazanira yose uriya mutipe gafaranga impamvu ya yaheje itangaza makuru mu bukwe bwe mu bukwe bwe ndetse nta nashake ko rya kamera nago kwari byafashwe byarasibwe nago kwari ukugira ngo azabicuruze kuri YouTube channel ye cyangwa ya Annette Murava wapi ahubwo ukiraho nabonye ikiganiro cyakozwe n'undi muntu avuga ku bukwe bwe ariko sinabona ubukwe bwe bwagiyeho umva se mbanze nkubwire na kamera barazi nabibonye kuri bishop urumva kamera barazimene ibyo ngibyo tubyihorere gafaranga yari afite ikibazo ubuze nkubwire ko n'umurenge wari wanze kumusezeranya ubwo sinzi nimba aranamusezeranije na makuru nayo nyitohoza kubera ko ideni ritarashiramo ya credit watangiye uvuga eh ya credit kandi koko ntarashiramo ntago babaha divorce Umbase buretse buretse nkubwire icya kabiri gikomeye nuko hari abari kwabona abana barenze batatu mubukwe akabaza gavuti ibintu bikaba kuko hinjiye ufite invitation nyine niwe winjiye ubwo invitation bayihaye uwo bashaka utaza batese nyine utazabateza ingaro rero uri kumva n'ubundi bya bintu byubatse ku musenyi ntago byubatse ku rutare niyo mpamvu nagiraga inama neti nabyigeho neza buriya nta n'umuntu upfa adasebye atanga umugabo w'abandi kuko nayo bamukinnye akantu
nzaja nizanira makuru mvuga amagambo 180,000 musanga ariyo yesaba ariyo mu verify amurebe ubusa warabyibagiye ko bamwigishije uri uri kumva ubwabyo noneho ngena nakubwira yego gafaranga nimba nge nari yumviye ayo majwa hashize yego nkayumva nkayumva ni ndikurano flash yangira nyine mu buryo bw'ibanga njya nkoresha byo kuzahita nyabahere yega njemba mvuga ibintu bifite intuza burya namamaga dore abantu bose bihangishwe ngo riburibu nahita yishyira ibizi bitahubwo ribikavuti tugwaya akazi mwana wacu wo tugwaya akazi dukorera akazi turabona rwose amakuru buyafite iyo dio uriya mu mama uriya mukobwa nawe gafaranga rara muteretse ko azamushaka ubyibuke neza wa vital amukubita 30,000,000 ubundi gafaranga ashakaga azazukira yangiza akishakira umukobwa ufite umuryango ariko bimubera igitsika ku mutima abwira umugore uti rero madamu ndakwinginze iby'abagabo nawe urabizi Kandi ugazikoza akigarukira. Akigarukira. Yabaye umugore yitsimba mwana. Ariko ngiye makuru ufite nuko Anete na gafaranga bari bamaranye igihe kinini. Ntabwo ari buri ya mundi baba. Ntaya kubwiye. Baba bana. Ntaya kubwiye. Kandi wanatu kandi wayatubwiye tubwira ko babyaye. Ngiye muragira ngari bamenye ko ari mwe mutangaje inkuru ngo ni mubivuge. Ngiye mbazaniye inkuru bimpa mbimpagurukije irunda na gihara. Biraza niri wahanga muri ararume mbategereje. Kuno no narume. Umva nje icyo nabwira abantu. Mba njanga kuyango bamenye ukuri. Yego. Ntago mba nje mu matiko. Abantu bareke kwigira nyoni nyinshi. Uje guca impaka. Umubyeyi yarababaye. Yego. Afite abana batatu. Yabyaranye na gafaranga. Aneta amazi imisi abana na gafaranga. Badutsinze kibiri biri mu maso ngo babanye ngubwa neti ngo nisuji gafaranga nawe ni imana nakwambiye rero abantu bajye bemeye intege nke za undi bo bavuga ukuri bakora ubukwe ntaho divorce zitaba ariko bere kurenza ibintu by'ibinyoma ngo bajye no kumenagura amakamera abanyamakuru kandi iyo kamera bari kumena nizo babere habasitari nizo zabazamuye izo zabazamuye mvi kintu kiba nge cyanambabaje uwo gafaranga nti waruzwa ari umukozi wo mu rugo umuboye ugeze ku rwego kubera kamera unyunyuje umudamu muri Amerika uramunyunyuje nge narabyiyumviraga nuko nabyihoreye niyo rekodi ndayifite ibyo birangije ntumbaza uko wabihosheje nimba waramuzimangatanyirije nimba warabigenje ute simbizi ntunamurongoye ntabwo neti muravura mubeshye ubeshye nundi ubwo hari nabandi rero bagiye kuza nyuma y'ibiganiro none ngiye nshaka kuzamanuka mu kigano nk'iki akana ka gafaranga ka papa mucyo wenda ko kitwa Rubere ko kitwa nka Ruberi heta muti dore Ruberi wa papa mucyo ari ibindi nje nzajya mbazanira amakuru ubundi isi zagera hiba amahoro n'umutekano n'umuntu aho gafaranga ngo umuryango yari yarashatse mu mbere ntabwo amwemeraga ariko se ubwo ubundi umugabo buri areka nkubwira iyo washatse mu muryango niyo umugore yaba ari mu mafuti ukaba kubitira umwana menya ngo niyo bazi wawe baza byurwiyero kuko umugore so gukubitwa umugore nuwo guhahirwa akarya akabwirwa amagambo meza
rero urumva se yazanaga mwamajido akazana moza za karate kuko urumva ikibazo yari yagize umwanya yari kwiga gusoma no kwandika yaho janye mu kwiga imigere munsi yari kwiga ngo ka Yeah. Ngo A B C D yamwigishaga cyangwa mu kinyarwanda. Yahoho ntagahaza. Ni nubwo ahoho ntagahaza. Umva ngo ariko ngo mwarimu ngo wamwigisha ngo abafite yabagafite n'agakono. Ampaye inka ni hasi. Ni hasi. Ngo yamufataga intoki gutyo. Yamufataga intoki aho. Azamura amanura. Ayo makuru mwamubizi ko mbanyabiti. Abari ahantu n'ibizibiti. N'ibizibiti nuko njya nkuraho page nzane yindi nzane yindi. Ese koko ubundi mureke tuganire kubera iki akenshi usanga wenda nk'abagabo basanze abagore babo bakize iyo bamaze gukira basiga abagore babo baragiye bashaka amafaranga ahubwo vuga barakurikira ifaranga ahubwo vuga ngo ntabwo ari urukundo rwa rwarabajyanye iyo umuntu ari mu buzima bubi narabisobanuye ari nabyo bikunda gukora kuba ku gitsina gore gikijijwe n'igitsina gabo gikijijwe yego ko birangira biri mu bintu bikomeye Nuva njewe chaka jani madamu wanje meze nk'uhumye. Urumva? Namara kumushaka meze nk'uhumye uko Imana igenda ihindura amateka buri nta muroko rutagira amasezerano. Kandi ibintu Imana ivuza hanini irabisohoza. Nimba Imana yarabwiye jist imodoka. Niyo mpamvu njya nkunda kubwira abantu babe bitonze kuvuga ko bakijijwe. Kuko ntago babizi nimba bakijijwe. Buri yakamana uzamenya kukijijwe ufite amafaranga washobora kwishyura indaya washobora kugura inzoga nibwo uzamenya kukijijwe kandi no ngo nayagura nyine nibwo ubu nyine nibwo uzi kukijijwe ubu cyakora ndakijijwe kuko nimba utabikora nimba utabikora kandi ufite ubushobozi nibwo ubu ntuzambwira ngo umuntu avuye kanyarira yijugunye kizabona aryamye mu buvumo araye umuntu araje mu esenkisi anyuzwe nayo arazamutsa nwe icyashye nirindaze anyuzwe nibyo imana irimo ivugana na wisezerano ubundi sazagirira ari kuye Ese koko nta muntu bahuye azagira ubwo se niyo bahu niyo yabona uwambaye ubusa ntiyamugiririra kubera ko hari ubuzima hari ubuzima ubamo ubwamuriro wa muriro gafaraga yavugaga oya hari ubuzima ubamo ubwago ubwabwo bukagukorera urukuta ukajya wibeshya kukijijwe kandi udakijijwe Yo. Ubundi umenya kukijijwe iyo ubuzima buhindutse washobora kugira ikintu ukora ariko ntugikore kandi ufite uburyo bwo kugikora ubwo nibwo ubukijijwe nese ubundi buriya gafaranga arakijijwe ntagakijijwe kubera iki ntizakijijwe hehe yakijijwe ryari gafaranga uzijambagira ryiza cyane rikabanda ku mutima iriya ni impano impano rero nta hantu ibihuriye no gukizwa ibikorwa akora no gukizwa ni ibintu bibiri bigize gute bitandukanye nuvuga ngo rero gafaranga ahubwo nibwo yakabatijwe akabati abatizwe kuko ubu ngubu kandi uzareba wasenye nyinshi gafaranga urwane ati murava rwo do wakinishije benshi ngo umwana wo mubakire wakinishije benshi ahoho warakimize cyemereye kije mu nda ndumbure ariko neti murava bimuturutseho no guharanira agaciro ke nare ku rugo rw'abandi ese wanda neti murava ubu ngubu yaryamye mu gitanda aryamanye n'umugabo w'abandi aziko yasize abana batatu we yumva ntacyo bimubwiye wenda hagati hari mikuvuro hagati yani nande yaniti murava na gafaranga nezo sibaziranye kuri byinshi erega buriya abantu bisi yakora ibyo bintu bakemera bakabana buriya reka nkubwire ngo buno bukobwa gafaranga bumeze nka bwabo ndi bwa biju butageze mu murenge urabwibuka ndabose biju na Lionel nabyo umva reka nkubwire ngiye wicyo nkubwiye gafaranga ahagaciro wa mwishyuriye ayo kujya mwishyura school fees coaching iya coaching yari ikomeye akuzi kwigisha coaching iyo umuntu watangiye kugira ibindi bintu atekereza wewe uzakora yamuhinduriye ubuzima pe uzi ko yamuhinduriye ubuzima ako man abagabo nabo bajye bashyira mu gaciro rebe urumva nibyo nakubwira ataragukunza ukenye kuki wumva agomba kugukunda ariko ari wimaze kugera uwagukunze ukenye ukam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 
aho gihera umva gafaranga avuye mu kazi ko mu rugo ageza harasa umuntu miliyoni 5
urumva weho iyo ntuza iyo revu iyo revu urumva hisa anyarukiraho nta muntu wari umuzi wari umuzi ni mama mucyo ni safuriye nabo muri urwo rugo n'amasahane nibiyiko n'udukombe ageze ku rwego isi yose mumenye aho wose ubwa mbere agiye ataye mama mucyo nubundi ahubwo avuga ngo wose ubwa mbere ataye Anette Murafu avuga mama mucyo ajya mutase mutaye yamutaye ntago ari ubwa mbere umva rero icyatumaga na ziriya kamera zimenwa n'ibiki byose harimo akantu gakaze ariko nabo shaba hari ubukwe bubishye na kubeshya ako ibaze nk'umubyeyi wavuye wenda irusizi cyangwa Nyamasheke wabo wagafaranga yagira ikigera kumubwira ati se invitation iri hehe ikarangira adatashye ubukwe erega biriya bintu ntibihari ntibihari semba himisi nibwo muri bubyemere biriya ntibihari ba rero uwo babyaye ubundi nindi ntibihari yego ayo konje kuyabaha sinje umva ngiye kuve nononzane amazina na Anette Murava yarari mu kwezi kwa mbere nyine kwa kabiri pa kwa gatatu kwa kanu kwa gatatu kwa kanu kwa munanu kwa ke agataronje garubum cyane ata printing singaho nibere nzajya mbivuga mu mpindura umusaza ariko muvandimwe gafaranga nakubwiraga ngo ibyo rimo sibyo mesakam gos na mesekamwe kamwe cyane hanyuma wone tugana ku musozo w'iki kiganiro dere tuganira urambwira ngo urashaka kuzanzanira makuru nyebara abana baje bavuga ko Claude Alice n'ukuri ya mugore waje arimo uriya nyine sarongo yabonye Korode nyine uriya mugore wa Korode wasarongo yabonye kugatera nta basanze umugore mwiza nyine umugore wa Korode Korode afite umugore ubwo mwebwe muhora abanyamakuru uriya mwamwijijishwa mu bintu byinshi kandi njye y'amakuru mfite kanyaca ceke nibereye ku bya Bishop Gafaranga neze Korode ko atazi gukaranga inyama iziba zihahumura zikarangwa nane ariko bite byaje muba mugira ngo nzana amakuru yose n'ese umuntu azana umuntu usazana umukozi akazana umukozi ungana kuri usa kuri yawe make ya kuri ugenda kuri uteye kuri ntabyo nzi Korode kandi ugahita ugenda iwe nta mugore ahafite nawe ahafite ntawe pe uwo sarungu yahabonye wahapi ntawari uhari njye nari mpari n'ese sarungu yavuze cyakora hari uwo sarungu yavuze ngo yabonye nyine mwebwe ni ubundi mwebwe murekana nababwira noneho aha nanjye naburana njye nari mpibereye nta mugore wari uhari ahubwo ni kwa kundi sarungu abona abantu batambuka ku muhanda ko ahantu atuye ni ku muhanda yabona abagore batambuka bagenda akavuga ati buriya basarimo wakorode ariko nta mugore wari uhari kansubire mu bintu sarongo yavuze yaravuze ngo Claude yaje kunsura iwanjye mwereka madamu turasangiye ndashima imana ko ngeze mu rugo rwa Claude nkabona madamu gutyo mwese muhita muvuga ngo nta mugore narabyumva naragikurikiranye cyose ndagikurikira nacyumviye kwiyicana nacyumviye ku rugendo cyumvira kuri Baraka hose kugira ngo nze kumvira ijambo kugira ngo mutazana gakatamo mpita njya muri vidimenti ndagakata urakabika ndakabika nyine mbafite amakuru arega ihorere ubu noneho sinzi aho muzajya ndenda kuzagura mashini wahise ugacomora mugashyira kuri flash urumva muri vidimenti none aravuga ngo ndamubonye umva n'ikintu cyanyeretse ko sarongo yamubonye si impumyi bara Claude yavuze ngo ni abana banjye baramuza arahabwa ati ntagara uriya nabonye yarabwo ati ntagara uyu nabonye yarabivuze hariya sarongo nawe yarakotoye kuko ntabwo ari byo nta mugore wari uhari
ubwo yabonye abantu bo mu muhanda bita abagore bakorode yabonye umugore witambukira kuva waruhari kuva waruhari ndabyeme kuva waruhari ndibubyeme yabonye umugore wakoro umwana wakorode agira ngo ni umugore we ubwagaruka kabana bakorode twababonye oya buriya yagarutse wenda niba mwari mwacanya amatara agaruka urumuri rwa mumenya amaso kuburyo abwuti ntagaruriya nabonye rero arumbajije ngo gukora nako ko nzazana amakuru nimba barabana ari abakorode koko cyangwa arabo yiyitirira nzakuzanira menshi humura biravugwa ko umwe muri bo ari uwa Claude undi ari uwuriya mudamu ibyo byihore bose ariko Claude akavuga ngo ntabwo najya gutira abantu umva itonde kandi ejo bundi nzakurisha ejo bundi nzakubundeka nkubaza njye nkwereke ni nkuru wumirwe suja kubore umwana wa Claude ibintu mujya munzana aho ngaho ngiye ari kubundi ko mana yisi nijuru nganze mbere yehe na foto y'umwana ariko korode ngo asigaye atukana cyane ajyana abantu mu birego namusanze ahara ariko mwemuretse kwanza makuru yanjye akiri kuri flash cyangwa kuzabazanira umuntu urumva igare bifite agapine kananutse urakaza uraryitwa ngo muserebene igare oya tine baro akapine gato njye ndaje nzana ko nzaguha amakuru ubyihore njye kugira ngo umenye ko mba nayataye igare rifite ibyo byihorere njye ndaje nzaguha amakuru ari kintu atari ivumbi ariko Claude yavuze kuri amudamu amukunda kama wabyumvishe ngo aramukunda ariko ngo amukunda nkuko nawe agukunda abana ngo abishyurira ishuri umva nkubwire mwebwe ndaje nze mbahereza ukuri yavuze ko abana bishyurira ishuri nanibere ku nkuru urumva nicyo ubundi njyewe cyatumye nirirwa nanibereye kuri iyi nkuru y'agafaranga iyo ni indi nkuru ikaze mwana muyihorere iyi ni indi kaze ntabwo twavanga dosi iyo ntabwo rwose nshaka kuvanga dosi kandi ikindi nabwira abantu nanjye nibwira nimba uvuga abandi niba kuvuga wikambye agahanga dusoza n'icyo wabwira agafaranga niba zari bakino kiganiro gafaranga ndakwinginze genda wite ku mugore wihanganira nyine muravaneta zabona undi mugabo genda wite kuko sindana making a shwani mba mwara n'umurenge warabasezeranyije ahubwo genda wite ku mugore wakwigishije i u o a e ukayimenya ukajya uteranyaho na ukajyushyiraho kabikabyara nka rome ugenda ubyiteho wite kuri uwo mugore kuko mwaturukanye mu kababaro wibona utangiye gukira utangiye kumva kuremereye wumve ko ugiye guhengamira ku basitari wararyubatse izamura n'izina ry'umugore wawe mu bana abana batatu nabo mwongere mu byare n'abandi ahubwo tubashyigikire noneho ubukwe bube nta kamera mumena none hanete murava we yihangane na udasebereka Yesu umukobwa we ntabyarira mu rugo kandi akazahakurwa ashatse neza Yesu umukobwa ntabyarira mu rugo gatatu kandi akabona urugo Yesu ibyo ngibyo ni igitangaza ngo kugira ngo ajye kubabara nawe ejo nibamushyiramo jido azamanuka azabivuga ko jido yagafaranga ngo irindwa mubi ariya jido yadanje bayita gute ntabwo mbizi ni umugeri wa kapowera je dari ko bahita ngo rugonda ihene rugonda ihene agafaranga iraka reka twisoreze ikiganiro urakoze cyane nge twihere nimero za telefone ni 0 7 2 7 137 umamagara uri mu dore kuri YouTube bajemo ibintu by'abafana n'umufana wa agafaranga ushaka kunuka nkuku
ariko baguhamagara ashaka kuguhamakuru no yimbitse simvi yise siri kuri WhatsApp yakwanditse ngenzi gusoma ntago nigishijwe ntago je we ntago wize ngo I u o a e ariko nje ntago nabyize nkuko nje n'umugore arabinyigishije namwubata nje ibintu umugore wanje yaje njewe nashatse kanye n'umugore wanje nta kintu namba dufite n'umukeka twautiriye urumva umukeka mwaryamye ntago madama yo kubwiye wadusuye narabimbwiye turi ahantu hadasobanutse nta cyerekezo cy'ubuzima none mute ngo nuko ngo bimeze gute na gute dusigaye twicara mu madiva ashwita ngo urange ahora mbere ikivamva rwose urakoze cyane pastor turagushimiye dushimiye n'abakurikiye kino kiganiro kandi imana ibahe umugisha abagabo mute abagore banyu mwarabashatse mwese mukeni mama ara gukira mukabasiga namwe mwigaye ubundi bashaka umupolisi.